duhaye ikaze abantu abadukurikira tuganire duhane ibitekerezo. Nsabimana rero uyu munsi hari inyigisho cyangwa se hari ikiganiro baduteguriye cyitwa umuco inkomoko y'ishyanga. Ese umuco ni iki? Ibigize umuco ni ibihe? Cyangwa se ikindi cya kabiri, intego z'umuco ni izihe? Se ubundi umuco ni iki? Abantu bumve, ndagira ngo mbanze mbabwire impamvu tuvuga umuco. Umuco nuko niko kito kacu, niwo mwihariko wacu, niwo mwambaro dufite twiteruka tubera, nibwo buzima bwacu. Impamvu yo kuvuga rero irumvikana. Nagira ngo rero ukomereza aho utubwire mu byo nari maze kubaza hejuru. Ese bigize umuco ni ibihe? Intego y'umuco ni iyihe? Igihumbundo umuco ni iki? Ndetse n'ibindi biraza hanyuma. Murakoze. Ese uyu muco abantu babura ntibabeho, cyangwa se bagira ngo banabayeho bakabaho nabi bitwa ababuze uburyo uyu muco? Ishyanga ribura rikazima ngo agahugu katagira umuco karacika. Ubundi ugizwe n'ibiki? Intego yawo ni iyihe? Ubundi seho ni iki? Cyangwa ahubwo wanawubura yabiki byamubuza kurya akaryama ndetse akanasinzira? Ba runaka ko batawufite ntibariho. Ariko nanone bikavugwa ko abatawufite bacika. Ibyo biraduha umukoro wibaza ngo ni gute bivugwa ndetse bikanitwa ko ishyanga abantu runaka bari gucika, kandi kororoka bigikomeza kwikuba inkubwo nyinshi? Abantu barabyara amanywa nijoro noneho bikitwa ko bacika? Buriya hari ukubaho mu bigaragara cyangwa se mu bifatika ariho ku ruhu cyangwa se ku mubiri. Ukuruye akabona upima ibiro 300 na metero 6 ukaraze neza cyane inyuma. Ariko hakaba no kubaho mu bitekerezo cyangwa se mu myumvire. Bikaba byiza kurushaho iyo uriho hombi ku mubiri icyarimwe no mu bitekerezo. Ariko byagaragaye ko hari abantu babaho ku mubiri gusa ariko mu bitekerezo batariho. Bene aba rero iyo bagiye barahita bakibagirana nk'uko ibindi bikoko byose bitambuka bikibagirana, kuko nta nkuru nziza baba barigeze basiga imusozi. Ndetse niyo baba baranabyaye, ahubwo usanga bamwe mu bo babyaye aribo bibaza ngo ubundi gihe aba bantu bariho bakoze iki? Kubaho kwabo byamaze iki ko ibintu byose tubyishakaho duhereye ku busa? Ariko uriho mu bitekerezo, we niyo yapfuye ibitekerezo bye biguma guhembura abantu kandi atagihari. Noneho buri ko abantu baguwe neza kubera ibitekerezo byiza yasize abaraze, bakavuga ati ibi bitekerezo byiza tubikesha runaka. Buriya hanini dutunzwe n'ibitekerezo byiza by'abatubanjirije, uhereye no ku byangombwa nkenerwa by'ubuzima bwa buri munsi tubamo, nk'umuriro utekesha iwawe si we wawuhanze. Uku kubaho ku mubiri gusa ariko utariho mu bitekerezo n'iby'abakurambere bitaga gupfa uhagaze. Ngo runaka yapfuye ahagaze, arahagaze ariko bakongeraho ngo yarapfuye. Icyo ni igihamya kigaragaza neza ko kubaho mu myumvire bisumbye kure cyane kubaho ku mubiri gusa. Ikindi gihamya kibyemeza nk'agaciro buriya kitungo kagaragarira mu birori pima. Niyo mpamvu iyo ugiye ku isoko kurihaha urikabakaba mu mugongo kwita ko ukumva ko ririma, ariko agaciro k'umuntu kagaragarira mu mumaro. Ese icyo amaze ni iki? Yego.
umuntu rero agaciro ke icyo ni ikindi gihamya kigaragaza neza ko kabonerwa mu bitekerezo mu myumvire mu gihitungwa agaciro karyo kagaragarira ku mubiri gusa yego umuco rero ugizwe n'ibintu bikurikira haraza igisata cy'amateka ukamenya ese iki gihugu ngendamo gitekanye ku nguku abakurambere baritembereraga noneho baragitora nk'utoragura ingoma mu giteme cyangwa hari abagiharaniye barakirasanira bamwe bibakurizamo no kuhatakariza ubuzima yego ese izi nzira ngendamo ziharuye neza gutya zarikoze cyangwa hari abakombye urume abandi batema ibihuru abandi baraharura kuzageza agiyemo kaburimbo ngo ubundi sibyo kubimenya byamfasha iki mbimenye ntabimenye bitwaye iki bigufasha guha gaciro ibyuya bivanze n'amaraso ababiharaniye bahatakarije kugira ngo bigerweho bikakwereka ko uramutse ubitakaje wazatanga ikiguzi kirenze icyo bo batanze bikagutera kumva ko ukwiye kubibungabunga hagakurikiraho igisata cy'indangagaciro na kirazira mu bihe bikomeye igihugu cy'u Rwanda cyanyuzemo hari abantu banze gutatira igihango uyu munsi bitwa abarinzi b'igihango ariko ikintu kinatangaje ugerageje gukurikirana amateka yabo nuko usanga atari ba bantu bari bazi gutanga ibya cumi n'amaturo menshi si ba bantu biyirizaga ngo birirwe bakobotse amavi ngo bariho baringinga Imana ndetse n'uwagira ngo aranajyayo yongeraho ngo nkiri umwana data mama barambwiraga ngo mwana wanjye ntukanezezwe no kurya indonke utavunikiye mwana wanjye ntukanezezwe nuko mugenzi wawe ababaye urumva uburyo uwo mutongero wifitemo imbaraga icungura umuntu ariko noneho wumva imitongero benshi mu babyeyi basigaye batongera abana babo muri iki gihe cy'ubukirisitu mwana wacu urajya utanga ibya cumi n'amaturo menshi mwana wacu ntugasiba amateraniro urumva ko uwo mutongero nta bushobozi wifitemo bukiza umuntu ni nayo mpamvu abantu badatinya gukora amahano kuko babizeye neza ko bari butanga impongano y'amafaranga binyuze mu bya cumi n'amaturo ibyo bakoze bigasibangana no mu bihe bishize amategeko y'igihugu atarakazwa ngo hari abantu bajyaga babwira abandi ngo nge uramutse umvuze nagukubita ubundi nkatanga ibihumbi bitanu abagabo bagaterana bakanywa inzoga tukiyunga noneho bene uwo muntu buri gihe uko yatunze ibihumbi bitanu agakubita umuntu kandi bikarangiriraho iyo incungu y'ikibi yahindutse amafaranga yahindutse ubutunzi biba ari nko guha ikaze abafite ubutunzi ngo mwebwe ibyo mwakora byose murabyemerewe ntacyo bitwaye kuko mufite ubukungu buzabacungura abandi nabo bakitamba biyiriza nge nigeze kubaza umuntu umwe mu biyiriza ntari kubundi yo wiyirije ibyo wari burye bijya he ngo nyine bigumaho nkabibi none se ubwo niba utabiha abashonje niba utabiha ababibuze ahubwo bikahaguma n'ubundi ntaho biba bigiye ahubwo ikiba gihindutse n'umunsi n'isaha ubuzabiriraho ubuzagaruka ukabisanga ibyo bitaniye hehe no kuzigama ariko niba urubaye ubiha abababaye uko kwiyiriza kwawe kwagira igisobanuro ariko niba ntabyo baha ukazagaruka ukabirya ibyo ngihe ibyo ni ukuzigama ukabona ko hari ikintu idini ryatoje abantu kumva ko
wakora ikibi ugakora ikibonetse cyose ariko ngo watanga amafaranga se cyangwa ukiyiriza ngubwo icyo kibi kikaba kiburijwe ibyo ni ukwibeshya cyane hagakurikiraho noneho igisata cy'ururimi buriya ururimi rw'ikinyarwanda rwubakitse mu buryo rushima ibigororotse ariko nanone rukanagaya ibigoramye ariko ugerageje kureba muri izi ndimi z'amahanga zirimo izi z'ibyongereza n'ibifaransa zadutwaye umutima usanga hari uburyo zigoreka ibintu nkana zigamije guhembera ikibi reka dufate nk'urugero rw'interuro rimwe yo mu cyongereza ivuga ngo to make love ubwo bigenekereje nko mu kinyarwanda cy'igifefeko byakwitwa gukora urukundo ariko wabishyira mu kinyarwanda cy'umwimerere bikitwa gusamba ariko kubera ko ari igikorwa gihuriwe n'abantu babiri hakiyongeraho icyungona urumva uburyo gusamba bivugitse nabi ku buryo n'utarabikora ashobora kumva bihuzwe buriya iyo kwiba byahindutse kwitiza iyo iba ari inyito y'inyoroshya cyaha igamije gutanga icyuho kubakora icyo kibi abagiye mu nkiko yaba ari abari bajyanywe no kuburana cyangwa se yaba ari n'abari bajyanywe no kwiyumvira urubanza gusa murabiza uburyo inyito ishobora gutuma ikintu gikara cyangwa se kikoroha bitewe n'uburyo cyavuzwemo ururimi rw'ikinyarwanda rero rwubakitse mu buryo rugera inyito ya buri kintu mu kebo kacyo nihabeho gukabya kandi nanone nihanabeho no gutubya nk'uko muri izi ndimi zindi bibonekamo buriya abantu benshi bashobora kuba batajya bafata igihe ngo bitegereze impamvu ahantu hari ibirango by'umuco nyarwanda haboneka amabara abiri gusa umukara n'umweru buriya rimwe ni ikinyuranyo kirindi iyo filozofi rero cyangwa imbonezabitekerezo irimo aho ni ukutaba kazuyazi niba ikintu kitirabura ni cyere ibintu byo gushaka kwera no kwirabura icyarimwe ntabwo rwose mu myumvire ya kinyarwanda byigeze biharangwa mbere y'ubukoroni cyangwa se tunabigenekereje no mu mabara ya kizungu umukara ubwo bivuze ngo nahatari ibara na rimwe noneho ahari umweru ngo ni uruhurirane rw'amabara yose ashoboka urumva yuko naho byenda gusa ibintu bitari bimwe ushobora kubaza umuntu ngo ariko si iki kirahari ngoroye ngo gihari kidahari ngo nako turareba mu myumvire mu mbonezabitekerezo nyarwanda harimo ko niba ikintu ari cyo gikwiye gushimwa nicyo niba atari cyo si cyo ibintu byo gushaka kuba yego nawe icyarimwe ntabwo bikwiriye rwose mu rurimi rw'ikinyarwanda inkingi ya kane rero niyo nkingi ishobora kuburamo iyi nzu yacu yitwa umuco igahirima niyo nkingi ibura umuco ugahinduka ico kabone niyo izindi zose zaba zirimo zuzuye inkingi y'ubumenyamana y'ubumenyi ku mana imwe mu mitego rugundi ihene umukoroni yaduteze tukagusha iminwa n'amazuru ni ukuba umunyarwanda w'uyu munsi azi neza kandi akemera ko ngo mu muco nyarwanda nta mana ihabarizwa ngo umuco uri ukwawo ngo ariko n'imana nayo ikaba ukwayo kuko iyo umukoroni aza kwerura akavuga ko ubukirisitu ari igisata cy'ubumenyamana mu muco w'abazungu noneho n'ubusilamu nabwo bukaba ari igisata cy'ubumenyamana mu muco w'abarabu twajyaga kumubwira ko no mu muco wacu icyo gisata cy'ubumenyamana gihari ahubwo mu buryo bunasobanutse neza cyane kurenza ubwabo
none aho kumenyera Imana mu mico yabo ahubwo tukayimenyera mu wacu umutego wabo ugasa mu busa kandi ku kuyobokera Imana mu bisata by'imico y'ahandi bivamo ubukera rugendo bw'ishoramari ryo ku rwego ruhambaye ku buryo benshi batapfa kubyiyumvisha reka mbaho urugero mu bihe bishize Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu hari bake babe baharanira ubutegetsi bamushinjaga ko ngo hari imigabane runaka akura mu kigega cya leta ikajya gufasha ababarizwa mu gisata cy'iyobokamana noneho bo bakavuga ko ayo mafaranga bahari impfabusa ntacyo baba bayakoreye noneho biba ngombwa ko babwiza ukuri arababaza ngo none si wababwiye ko ari ay'ubusa batayakoreye ninde tahubwo se muri mwe ababarusha gukora nibande yaba ari ababarizwa mu gisata cy'ubuhinzi inganda n'ikoranabuhanga abangaba niyo bakwinjiza byinshi ndabo baba bashoye byinshi ariko igi gisata cy'iyobokamana ni igisata cyinjiza byinshi cyane kandi kitashoye na bike aba niho bakoreye ubukangurambaga Isiraheli kugera ku rwego niyo rwaba ari uruhinja rw'umwisiraheli aho rugiye abantu babagabo baruhindira umushyitsi ngo umwana w'Imana yaje none ngo ntibakora ni urugero nk'inaha iwacu mu Rwanda murabizi ko abantu batuye ahegereye ibyanya by'ubukerarugendo urugero nk'abari abantu bo mu Kinigi hari imigabane runaka iva muri RDB ikajya kubafasha mu buzima bwabo bw'iterambere rya buri munsi urubirebera hafi rero wagira ngo nayo ubusaba ba ariko hari uruhare baba bagize yenda niyo rwaba ari ruto kugira ngo ubukerarugendo bukorwe neza ndetse buzanakomeze no gutera imbere hariya hantu ubwo rero mu bundi busobanuro uyu Netanyahu nayo ko ari nko kubwira abakeba bengwa ahubwo ayambaha namake muri menshi baba binjije ati mwikumva yuko rero ari ay'ubusuru urugero nduzanye ngira ngo mbere ku buryo ibi bisata by'iyobokamana mvamahanga ari ibiba bigamije kwinjiriza ubukungu ibihugu bikomokamo ariko niba abazungu b'isi yose barashoboye kugira umuco w'imyemerere bahuriraho ari wo bukirisitu n'abarabu b'isi yose nabo bakaba barashoboye kugira umuco w'imyemerere bahuriraho ari wo Isilamu ni gute nk'abirabura habuze umuco w'imyemerere duhuriraho niyo mpamvu mukoloni iyo yageraga ahantu niba ari umuzungu yakoreshaga uko ashoboye kose hakubakwa kiliziya cyangwa se urundi rusengero urwo ari rwo rwose bitewe n'idini abarizwamo ariko hagahita hajya n'ishuri ryigisha gati gisimu cyangwa se bibiliya amashuri yabanje bwa mbere mu Rwanda yarayigishaga gati gisimu niba nabwo ari umwarabu agakoresha uburyo bwose hahita hubakwa umusigiti ariko hakajya n'ishuri ryigisha Korani by'umwihariko muba hafi umwarabu uheruka kubikora ni Muammar Gaddafi buriya Gaddafi yari impirimbanyi ikomeye cyane y'umuco w'abarabu ntabwo yari impirimbanyi y'umuco w'abanyafurika bose n'ikimenyimenyi yashatse ko habaho ubumwe bw'abarabu b'isi yose abo muri Aziya barabyanga none hakenera ko habaho ubumwe bw'abarabu bo muri Afurika y'Amajyaruguru hazwi nka Magrebe nabwo abanyamaroke n'abanyamisiri barabyanga igitekerezo cy'ubumwe bw'abanyafurika nubwo hari abashaka kukimutwerera ariko w'icyari kimuraje inshinga n'ubumwe bw'abarabu ahubwo igitekerezo cy'ubumwe bw'abanyafurika bose bari bagishishikayemo cyane ni Kwame Nkrumah, Sekou Touré na Thomas Sankara none icyo twibaza ni iki nk'uko bavuga ko umugabane wa Afurika wari umugabane w'icuraburindi udafite civilisation ubwo bararoye babona civilisation y'abanyafurika bari bakenye
ari ukubaka insengero no gushinga inganda zenga inzoga kuko mu bihugu byose bya Afurika inganda zabanje ni zenga inzoga ziherekejwe n'insengero niba kunywa no gusenga ariyo ari ryo sirimuka abanyafurika bari bakeneye kurenza uko bakeneye kwambara neza n'ibindi iryo sirimuka ntirikongere kuhaboneka umuco rero nk'igisobanuro ibyo mu mashuri bita nka definition ninyuba ahantu abantu bahumve neza ninyubako ituza ibitekerezo bya bene gihugu ariko mu nyungu zabo si mu nyungu z'abandi ninyubako ituza ibitekerezo bya bene gihugu ntabwo ari inyubako ituza imibiri ya bene gihugu ibitekerezo bya bene gihugu bigatura mu mateka yabo ibitekerezo bya bene gihugu bigatura mu ndangagaciro na kirazira byabo ibitekerezo bya bene gihugu bigatura mu rurimi rwabo ibitekerezo bya bene gihugu bigatura mu bumenyi ku mana bushingiye ku muco wabo ariko kuba bene gihugu bafata ibitekerezo byabo bakabituza muri iyi nyubako ariyo mateka indangagaciro na kirazira byabo ururimi n'ubumenyi ku mana bishingiye ku muco wabo si impuhwe bagirira ababibabwira si n'imbabazi bagirira minisitiri ufite umuco mu nshingano ze ahubwo ni kubw'inyungu zabo kuko kuba ibitekerezo bya bene gihugu byatura mu nyubako y'abanyaburayi kuba ibitekerezo by'abanyarwanda byatura mu mateka ururimi n'ubumenyi ku mana bishingiye ku muco w'abanyaburayi ntabwo hazunguka umunyarwanda ahubwo hazunguka umunyaburayi kuko iyo nyubako umunyaburayi ajya kuyubaka yayubatse mu cyerekezo n'inyungu bye ntabwo yigeze yubaka mu cyerekezo n'inyungu by'abanyarwanda none uyu munsi nk'abanyafurika mubona inyubako twatujemo ibitekerezo byacu ariyo bikwiye kuba birimo ese mubona itwungukira buriya ibisata by'ubuzima bw'ishyanga iryo ari ryo ryose bijya mu muco kandi bigakwirwamo ndabaha ingero z'ibisata mutamenyereye bamwe se cya benshi batanakeka ko bibarizwa mu muco urugero nk'igisata cya politiki buri igisata cya politiki mwari muzi ko kijya mu muco kandi kigakwirwamo neza nta nubwo kinahabumba n'ibindi byose bijyamo kandi bigakwirwa byumvikane neza si umuco ujya muri politiki ahubwo ni politiki ijya mu muco impamvu mubona politike za bimwe cyangwa se byinshi mu bihugu bya Afurika zananiranye nuko zidashingira ku mico ya bene gihugu babo ndabaha urugero rw'ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika hari abategetsi benshi bakomeye cyane ku rwego rw'ikirenga bakora bataha mu Bufaransa mu by'ukuri nubwo abo bantu bahayoboye mu bigaragara ariko imitima yabo yatashye ubukoloni binyuze mu kuba yarigaruriwe n'umuco wa gikoloni kubera yuko rero ibyuya n'inyungu by'umuntu bitahaho umutima utaha nta nubwo ibyo bakora bizigera biba mu nyungu za bene gihugu babo ahubwo bizahora biri mu nyungu z'ubukoloni kuko n'imitima yabo yatashye ibukoloni tuze n'inaha iwacu mu Rwanda muri 62 habayeho ikiswe ko cyari ubwigenge abakoloni bimika politike ariko iyo politike bari bimitse wagira ngo intego yayo ya mbere cyase mandate yayo ya mbere yari uguhangana n'umuco iki iyo politike yabyaye mwese mwarakibonye erega buriya umuco ni ubumwe bwa bene gihugu ntabwo rero wabwira bene gihugu kuba umwe binyuze mu muco
ngo noneho nyuma yaho uzahindukira ubabwira amacakubiri icyo gihe waba uriho wivuguruza. Reka mbaho umukoro muzashake imbwirwa ruhame z'abategetsi bo guhera 5-9 kugeza 9-4 mushaka imbwirwa ruhame niyo yaba arimwe. Iyo umutegetsi waba warigeze abwira bene gihugu abanyarwanda ko bakwiye cyangwa se bagomba kubaho ubuzima bushingiye ku muco, nimuyibona muzayizane. Niyo mpamvu politike y'ubumwe bw'abanyarwanda ibisubizo by'ibibazo byose bagerageza kubishakira mu muco. Niba habaye ikibazo bakibaza bati ariko ubundi iki kintu ko atari twe ba mbere duhuye nacyo, ubundi abakurambere babigenzaga bate, bamara kubona uko inaha byagendaga bakareba no hakurya y'inyanja hariya seho bigenda bite, babona bakora ikintu kiri imvange bakagikora, babona ibyacu byihagije bikaba ari uko. Reka dufate ikindi gisata abantu badakeka ko kibarizwa mu muco, igisata cy'imyidagaduro. Buri igisata cy'imyidagaduro ni igisata cy'igihangange cyane mu gukora ubukangurambaga bw'umuco. Ndabaha urugero, ubu binyuze muri Hollywood, ubu abantu hafi ya bose ku isi bazi ko umurwanyi umwe w'Umunyamerika ashobora kwivugana abandi barwanyi 100,000 b'ikindi gihugu. Noneho ku buryo muri n'abahura ushobora no gupatarana gukoraho kubera uburyo ibisata by'imyidagaduro y'iwabo byamukangi. Intego ya kiriya gisata ntabwo ari ukugira ngo twebwe Abanyafurika turyoherweho, ya n'ukwamamaza ubuhangange bw'Abanyamerika mu mitwe yacu. Binyuze mu kitwa Bollywood, ubu abantu hafi ya bose bazi ko Abahinde ari abantu bashobora kubaka urugo rugakomera bakundanye, kandi buriya ngo niho hantu habarizwa ihohotera rishingiye ku gitsina mu myanya ya mbere rwose. Mu Bashinwa ho bagira byinshi, hari nk'icyitwa Wu-Tang Collection. Uzareba umushinwa ashobora no kukunyuraho akagukanga ngo arebe kugira ubwoba kubera uburyo ngo bazi ko tuzi ko bose ngo bashoboye ibizwi nka martial art, ubwoko bw'imirwanire. Nk'uko umuntu yenda udasobanukiwe ashobora kubona nk'itorero ry'abanyarwanda ryagiye hanze kubyina, noneho uwabibonye uko kubera uburyo iryo torero ribyina neza rikaba ryamwemeje, akagira ngo abanyarwanda bose bazi guhamiriza gitore. Noneho rero ureba ahantu imyumvire ya gikoroni ibera icyorezo, ibera icyago, aho kugira ngo ibisata by'imyidagaduro y'Abanyafurika bikore ubukangurambaga ku mico nyafurika, ahubwo bijya gufasha abakoloni gukora ubukangurambaga bw'imico ya gikoloni. Muzumva cyangwa ubwo n'abatarabyumva biri mu nzira. Hari abantu benshi bakunze kuvuga ngo hari umwubatsi ngo wubakira isi, ngo bamwe bakamwita Illuminati abandi ngo Freemason. Babivuga ukabona hari abantu bahinze umushyitsi cyane ngo ibintu bya reka mbamara impungenge. Uyu ntabwo ari umwubatsi w'ibyondo n'amatafari, ahubwo ni umwubatsi w'imyumvire ugena kandi akanahitamo uko abantu bagomba kumva no gusobanukirwa ibintu runaka. None ahantu baturindagiriza batubwira ko ngo ari urimo wisuganya uteganya kuzaza, kandi yatugezemo kera ahubwo ntitwabimenye. Mutega mwatwi mwumva uko yubatse. Burya igihe uwo mwubatsi ni umukoloni n'umumisiyoneri. Burya igihe umukoloni n'umumisiyoneri batwemezaga ko amateka ya basogokuruza bacu akocamye kugeza iyo bafashe,
umwami wagize amateka akomeye cyane ku gihugu cy'u Rwanda ari we Ruganzu Ndori akitwa ikigoryi ngo gicucu Ruganzu ibyo bikemerwa buryo umwubatsi yari amaze gusiza ikibanza mu myumvire yacu yari yashinzemo fondation. Nanone kandi igihe twemezwaga ko indangagaciro na kirazira nyarwanda bidasobanutse kiriziye ikazigakura kirazira kugeza abantu basigaye babitera mu rwenya ubona ntacyo bibatwaye buryo ibyo nabyigihe byemerwaga umwubatsi yarageze muri lento yubaka mu myumvire yacu. Noneho byongeye guhinduka ingorane igihe twemeraga kuzi kuvuga ikinyarwanda gusa kandi neza ari we njiji noneho ukivuga nabi nabwo akivangavanga n'izindi ndimi atanumva neza akaba ari we muhanga ari we mumenyi. Ibyo nabyo igihe byemerwaga umwubatsi yari amaze gushyira isakaro ku myumvire yacu. Noneho byongeye guhinduka gahoma munwa igihe twemezwaga kuko twumvaga uko twari dusobanukiwe Imana ari byo se kibi noneho uko we yayumvaga ariyo mana kandi abazi neza ibyo yarazanye bemeza ko ntaho byari bitandukaniye n'ibyo twari dufite n'ubundi kubatizwa kubandwa niko kubatizwa gusubizaho niko gukomezwa guterekera ibyo babihoramo buri munsi yo bavuga turibuka ba mutagatifu runaka ni intwari zabo baba bizihiza n'ubundi mu muco nyarwanda ntabwo haterekerwaga ibigwari haterekerwaga abantu bafite icyo bamaze mu muryango mugari. Igihe rero byemerwaga ko ibyabo ari byo mana ibyacu bikaba se kibi icyo gihe umwubatsi inzu yari amaze kuyikorera amasuku mu myumvire yacu arangije yidutuzamo nk'abapangayi. Niyo mpamvu buri munsi duhora tuyishyura nta nubwo ari na buri kwezi. None se umuntu yiyubakiye brandi ye nziza ayita ubukirisitu ukumva ko waza kwiryohamo gutyo gusa ntacyo yitangaho, undi nawe yiyubakira brandi ye nziza yita Islamu ukumva ko waza kuyiberwamo gutyo gusa. Ubu ni urugero ushatse kwiyitirira izina rya kimwe mu bigo by'ubucuruzi bikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo ubugiye kukibera agent hagomba kubaho rero amasezerano y'imikoranire ukagira ibyo uzakigomba yenda nacyo niyo cyazagira ibyo kikugomba ariko ni wowe uzakigomba byinshi bitewe n'uko atari cyo kiba kigiye kwiyitirira izina ryawe ahubwo ari wowe ubugiye kwiyitirira izina ryacyo. None Imana tumenyera muri brandi z'abandi iyi Imana tumenyera mu mazina y'abandi iwacu nta brandi itugeza ku Mana ishobora kuhaboneka tutagombye kunyura muri brandi zitwa ubukirisitu tutanyuze muri brandi zitwa Isilamu kandi Imana tukayimenyera mu buryo bwacu dore ko izi brandi zabo zinatwaka imisoro kandi ni mu gihe igihe tukizikomeyeho tugishaka kuziberwamo n'ubundi iyo misoro bazakomeza kuyitwaka kuko umuntu ntiyashinga umushinga we ngo we gutyo gusuze kuberwamo ntacyuza ibyo ngibyo ntibinashoboka. Hari abantu rero bajya bavuga ngo n'Abisiraheli ariko bakwikebuka bakabona ntibasa n'abari yabo muri Middle East bakongeraho ngo ariko ba mu mwuka ariko niba n'Abisiraheli turumva bafite ishyaka ryo kwitwa abanyarwanda mu mwuka noneho tukaba duhora twumva abanyarwanda bahora bamaranira kuba Abisiraheli mu mwuka ubundi ubwo biba byagenze bite? Ubu ni urugero nsaba Imana yaba mvukiyehe mu mwuka cyangwa se mvukiyehe akaba nsaba Imana mu mwuka bidakuyeho ko buri umwe muri twe afite ibyo yigira kuri mugenzi we ariko si ubwo ushatse kuba nka runaka ijana kurindi iyo ushatse kumurundu mukiramo ubwo umwimerere wawe originalite yawe ibiherereye kandi guhora ushaka kuba nka runaka
mu bundi busobanuro ni ugutoza ubwonko bwawe kuba insina ngufi. Ubwonko bwanjye ndi insina ngufi, ubwonko bwanjye sinshoboye uwangira nka runaka. Ukuhora utoza ubwonko bwawe kuba insina ngufi kandi koko birangira ubayeyo ukeneye ikoma wese akajyaza kari gucaho n'ubutaha kongera kandi ntibigire inkurikizi.